kijambere ni ugudusenyera nihanganisha n'abantu bose bari hano bari batuye hano mu ndego kandi turakomeye ibintu nibironkwa nibuka dukorana ikiganiro cy'ambere za kunsura hano ku bantu bubatse nakubwiye ko turi ba risikiteka tabwo ni blaminga nta muntu blaminga I can't blame myself kubera ko I take nafashe risk kandi mu buzima umugabo afata risk twarahubase tuzi ko tugiye kubona ubuturo mpamaze imyaka igiye kuba itatu mpimukiye apana mpubaka ariko kuri uyu mwaka no kuri uku kwezi no kuri tariki barahasenya so ntabwo ducitse intege ikigenda kikabura ni umuntu ariko ibintu biragaruka kandi mu buzima bw'uyu mugabo atararisika ntabwo uzugera kucushaka yego hobaho guhigwa bakora ikintu bwa mbere bigakunda bikakunda burundu ariko iyo bidakunze ntiducike intege kuba turasenyewe ariko imana ikidutishije amaboko n'ubwenge bwabonye ibi tuzabona n'ibindi hari abantu bacu basenyeye iwabo ariko ubu bagiye ahandi bafite amadege bafite andi mazu si ubwa mbere si ubwa kabiri tuzokomeza tugerageze ubuzima dupfa tugerageze kugeza igihe bizakunda niko ubuzima bumeze twaguze hano batubwira twari kumwe n'abanyakenya mwabonye babanje gusenyera abanyakenya ndetse bo bafite n'inzu z'ibindi z'ibitangaza cyane kurusha n'izi zacu n'ubwo zacu nazo zifite agaciro kangana n'uko twifashije kandi katari gake k'inzu yari ihagaze hafi miliyoni zitandatu z'amanyakenya ubwo ni ibihumbi nka 60 z'amadolari ya kubera yuko nari maze hari inzu guhagarara hari no kuyuzuza nari maze imyaka itatu hafi itatu nyirimo kuva ko nazanye koramo ibindi bikorwa ibyo bita finissage za zindi none n'ibizo baguriragamo no kuyagura ugenda ureba ukakora ama innovation ama renovation so turababaye ariko ntiducitse intege aho byavuye tuzasaba tugerageze dushakire n'ahandi tuzobona izirenze izingizi so twahaguze bari title di turanayifite urayisacinga no kuri online ukayibona ariko kubera Kenya nyine iyo igifi kinini kirushije abandi imbaraga kirabamira bavuga ko na perezida arabyivugiye ati aha hantu muzongera muhagure bushasha ndetse hari na video ntuza kuwa gatanu kundi wa kane ushize yari hano muri episode aravuga yavuze mu cyongereza yavuze ngo undeveloped area ahantu hatari adatere so urabona ko hano hateye imbere hari imihanda twaza dukata imihanda ku mafaranga ya county government twari dutegereje umuriro bari bapurayinze urumva ibyo byari bikorwa hari zubakwa za supermarket ireba ibitaro baba basenya mwabonye amashuri basenye aho hantu hari ariko kubera ya corruption y'abayobozi ba hano nitugizeho risk nta kundi twobivuga turihanganye cyazima amaboko adacitse imana yabiduhaye irahari izayemera ko umuntu ava mu gihugu ikababwira ngo zasubira kibagarurire natwe izongere tugarurire ubutunzi kandi tuzokomeza tugerageze jewe nkubwira naragerageje nzambona zangerageza gushakisha ubutunzi uko nshoboye kwanje naragerageje ndahinga murabizi na gazampinga za naroke arimo mwageze mu mirima yanjye nakuye mu musaruro ufatika buce ndahomba ndakomeza ndubaka ndahombye nimbona ikindi zagishoramo mpombe cyangwa nunguke hano hasemwe mu buryo bw'uburiganya kandi bwa corruption mu buryo butakagombye nubwo abatwumva bashaka kuvuga ngo reka babone kubera iki mwabuze ubwenge ndabizi ko aya magambo atabureka ntabwo tuyitayeho mu buryo bw'inkiko nta notisi batanze yo kuvuga ngo wenda urabona iyo bazabaheza notisi bakavuga ati mu evacuatinge muva aho ngaho wenda nta byabayeho twagiye mu nkiko je ku wa mbere bamatangira gusenya iriya aho bita muri county hari amaboroke kuva kuri rimwe ukageza ku 18 hano hari kuva ku 19 ukagera kuri 37 kurenga iriya
basenye ba bishop ta notice bigeze badu ibyo biri contrary n'amategeko no mu rukiko barabitubwiye ati kabone nubwo mwa mwarubatsa hantu hakiri imanza ariko iyo bagiye gusenya babaha notice ubwo iza ubujyo bwari bwo bwose tugezeho twatugiye gushaka court order yo guhagarika kugira ngo dusabe ubujurire cyangwa baduhe iyo notice umucyamanza ndibuka yaratubwiye ati kibazo cyanyu turakizi cyageze hano natwe dufitemo ibibanza hari n'abapolisi bari gusenya bafitemo tubonye umusoda hariya barimo gusenya inzu yiwe n'umuofisi umuofisi bari bafite inyenyeri zitukura hano ndamuzi yubatse yari hepfo hariho n'undi mupolisi weruka gupfa mu cyumweru gishize hari umupolisi ejo yaje arambwira ngo ukure ibintu mu nzu ngo kubera yuko hari umupfakazi wacu wasizwe icyumweru kimwe tuvuye kumwimura hariho n'abandi bapolisi inshuti zacu bari muri bano nibo bazatubwira uko biyabigenda so nakina bakifu urumva ni mu buryo bw'igifi kinini bw'uburiganya bwa corruption bikozwe nubwo mu abantu bavuga ngo twari twarabwiye twari twarageze yewe byose bigendera nari mvuze ibyo mu rukiko uwo muntu aratubwiye ati babariganyije ati kandi none yigitangaje tawuza wimana court order ariko ntayo tubaha kubera ko twahawe order kuva muri presidency ati mwaragurishijwe umuyobozi yarahifuje gusa ahita avuga ngo arirengagiza amategeko yose iyo court order ntayo tutanga ati nkeka tugafata risk yo gupfa cyangwa kwirukanwa ku mirimo tugerageza natwe gukoresha uburyo bw'amafaranga biranga aratubwira ati ntibyakunda ati tawuza wimana ubujurire cyangwa se iyo court order yo guhagarika atariko kubera ko byavuye ahakomeye ati rero mu gipange icyo nicyo twagerageje gukora dusanga rero itegeko riviriya hejuru ya ni mu buryo bw'inkiko nuko byagenze twiriwe rwose baragerageza low court high court bagasanga hari itegeko naryo ryaje ritari mu buryo bw'amategeko wemewe n'amategeko urumva mu buryo bw'uburiganya bwo gukanga abantu bwitera bwoba ati timutange turabizi ko baza gusaba court order timuyibahe ntabyapfa byinzu bibaho ntabyo nibi wabona na mabura kindi jewe nari nanze nuko ari petit frere waje azana abantu nari namuhamagaye ati ntanabazane narahombye ntakintu izo mbaho ndazijanije kuzubakisha kwa kiateka so zanze abikoze gusamuha time turabona ko ntani jewe iyo nahombye nzafata risk minimum no maximum risk ya taki sino kubwira ngo kuko kama bati naguze ibihumbi 230 imbaho 240 iyo yonyine ni igisenge ndashyira imisumari mendevre ukambwira ngo nobigurisha ibyapfa by'inzu yanjye tibishobo ba bebe zabona ibindi ora uhaye icyambere ni ubuzima tukiriho muri isi y'Imana reka nkubwire bro abantu nibacika indege baba bari ariko ntibacika indege twarashoye turahomba utarashoye ntacyo yahombye umugabo nufata risk sinshimye ko hari abavuga ngo twafashe imyanzuro ihubutse no none hari umuntu uzabanga kubyara ngo umwana atazapfa tabanza tubazafusha abantu ariko uzupfusha umwe ejo ugasuka ukabyara isintishize iyo bavuga ngo ko barica abantu cyari igihombo kidasubirwaho ariko iki gihombo gishobora kuba fulfill dushobora gufulfinga iyi gapu mu buzima turacyafite gushakisha turacyafite gutera imbere abantu ntibacike intege wabyise gusubira inyuma vraiment dusubira inyuma zero ariko kandi ntidusubira inyuma ngo duhaye umugongo je nagenje umugongo kubera ko ngo ifite ubuzima iyo bavuga ngo abantu bari bubatse hano bose bishwe iwana cyari igihombo gikomeye ariko bavuga ngo basenye bakomere ibintu bizovaho bizongera bivaho byavuye dusubire tubye investinge mu bundi buryo bumwe n'ubundi reso tuzubaka uhere ki broke turimo urabona broke ni ukubera kuri umuhanda ukagera kuri uru kakuri rere harimo twari twarabaruye ingo 80 ubwo hari hiyongereyeho abandi ingo 80 urumva ni broke yacu nsituwe cyane ka broko 22 iriya yo kwa pasiteri urabona niho hatuwe cyane ashobora kugera 500 ni ingo 500 ashobora kuba harimo nk'abandi bw'ibihumbi 3 bose abo bantu bose uko bari turabihanganishije
kandi ubuhunzi bwisanga kubundi twaradusanganywe hanyuma se iriya office cyangwa se iriya societe Mimaru Kenya Society ari nayo yagurishije ibi bibanza muri iki kibazo yabyitwayemo gute urumva biracyari uruhogerane byarakubise nk'inkuba tawomenye uko bitwaye ko twabavuswe kubavuga cyo koze narababonye ira kurukiko twari turi nabonye abakuru babo sinzi ibyo bari barimo wenda hazoba gukurikirana ariko kuri ubu ngubu turacyari muri stress nyine zo gusenyegwa tabindi bintu dutekereza mu mutwe bya societe yatugurishije iyo tacyo yokora kuri ubu nta nico twayikoraho kuri ubu wenda nyuma abantu bamaze gusetolinga wenda hazoba gukurikirana cyangwa se guheba hanyuma nyine impamvu narimbajije kuri icyo kibazo ni ukubera ko aribo bagurishije ibibanza ntabwo baba barahawe notisi nk'abantu bakurikiranaga ndetse bari bafite n'abajaji abaloya baburanira bino bibanza dore ko kuva mu 2014 iki kibanza cyari mu rukiko barimo kuburana na Portland hanyuma se nabo ubwabo nk'iyo ofisi yari ifite inshingano ndetse igaragaza na title deed kare yifite kandi ishinzwe kugurisha ubutaka bw'abakamba ntabwo yabarahawe notice ibyenda ikaba ariyo yabihisha abaturage gusa kimwe cyo aba ubwoko twaturanye nibagito nubwo ari wonyumva akavuga ngo natwe turi bagito ariko nibagito cyane n'abantu batagira decision n'abantu batinya wabonye ko batinye governor yaraje aravuga aragenda ejo basubirije hari uva n'abantu bitinya bisuzuguye basuzuguwe na leta baratubeshaga ngo bagiye ngo batsinze mu nkiko bakafojaringa bakatubesha ngo dore ngo ngiyi rwose tayitu didi wayikubitaga muri online ukayibona muri system ukayibona ariko babarusha amaboko babarusha ijambo iwabo urabona ko ntihari hanateye n'imbere nitwe twari tuje kubateza imbere n'abandi unasanga n'abakenya benshi basenyewe nta nubwo ari abakamba so n'abantu bagito nyine kuko twabanye twarabamenye bonyine gavana yaravuze ngo iyo baba bagikuye nti baba basenyewe urumva aho gavana w'abantu avuga gutyo iyo baba babenye naka natwe nyine ntaruvugiro nti turi iwacu twatuje twararisitse reka tubone ariko natwe iyo tuza kugira rayiti tuba twibihevinze ngabo kandi urabona ko twe twavuye nyuma byibuze ariko ibo nibo batangiye kwisenyera bagenda mbere kubera yuko ni abantu wenda sizifu.